Kwirukanke tujye muri RDC uyu ngo bibamwita Christophe Mboso akaba ari we perezida w'inteko nshinga mategeko bari we perezida w'inteko nshinga mategeko yakomye Rutenderi aho yagerageje bwa rari muri iyi nteko noneho afashe ijambo akoma Rutenderi agera havuga ku Rwanda rwibye ibice bya Congo harimo na Gisenyi ko yari yo muri Congo ndetse uyu mugabo yumvikanye arimo ahagara ahamagarira urubyiruko cyane cyane rwo mu burasirazuba bwa Kivu ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri RwandapaparazziTV Vene Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko mwese mwamaze kuhagera ndetse mukaba mwafashe inyakira amajwi isanyu ngo tubane muri aya makuru atari hivumbi tugenda tubagezaho umunsi ku wundi gatanu kuri gatanu ntuve kuri RwandapaparazziTV wowe ugerageze udukandire subscribe niba uri mushyashya ari ubwa mbere uhageze nawe umusangwa icyo tugusaba ni ugusharinga amakuru Imana ikaguha umugisha kandi ndabizi neza ko iyo ubikoze umugisha ugukoreye n'Imana ihita ikwiyereka vuba na bwangu ngaho ubikore vuba noneho twinjire mu makuru atari hivumbi tugiye kuba tukugezaho kano kanya dutega amatwi twirukanke tujye muri RDC uyu ngo bibamwita Christophe Mboso akaba ari we perezida w'inteko nshinga mategeko bari we perezida w'inteko nshinga mategeko ko yakomye Rutenderi aho yagerageje bwa rari muri iyi nteko noneho afashe ijambo akoma Rutenderi agera havuga ku Rwanda rwibye ibice bya Congo harimo na Gisenyi ko yari yo muri Congo ndetse uyu mugabo yumvikanye arimo ahagara ahamagarira urubyiruko cyane cyane rwo mu burasirazuba bwa Kivu kugira ngo bagerageze bakora ibishoboka byose bigarurize ubutaka bwabo ngo ubu butaka kuva mu 1800 ngo u Rwanda ntirwariho ahubwo iki gice cya Gisenyi cyose ngo cyahoze ari cyo muri Congo rero kugeza ubu ngubu ngo byakabaye bishirwa mu bikorwa ngo u Rwanda rwamburwe Gisenyi amagambo yavuzwe na Mboso n'amagambo yakanze abantu benshi batazi bamwe mu mateka y'u Rwanda ndetse nayo muri Congo abandi babizi neza bagiye mu bitekerezo bamagana igitekerezo cy'uyu mugabo guhamagarira urubyiruko rwo muri Congo cyane cyane mu burasirazuba kugira ngo batangire gutekereza yuko Gisenyi ari igice cya Congo ibi binge byose uyu mugabo yabitewe n'amagambo ngo yavuzwe na Perezida Paul Kagame ubwo yari ari mu ruzinduko i Beni noneho akaza gucisha amari kuganira bamubajije imipaka y'u Rwanda ku mipaka y'u Rwanda na Congo ko nta mutekano uhari ndetse ubwo yasubizaga abanyamakuru yababwiye ko imyiryane yose yagiye ituruka mu buryo abakoloni bagiye bakata iyi mipaka noneho Congo bakaza gutwara igice cy'u Rwanda bagahita bacyomeka kuri Congo abakoloni ngo nibo babikoze ibi ngibi rero nibyo byasembuye abanyekongo noneho batangira kwinterpreta ibintu uko bitari noneho ubundi ahubwo batangira no gushaka impamvu akivuga aya magambo Perezida Paul Kagame benshi na muyaya bavuyeyo bose batangira kuvayo bamujomba umunwa ndetse bavuga yuko byanze bikunze ahangaha yarengereye ngo nta butaka na buke u Rwanda rwaba rwarambuwe na Congo kugeza ubu ngubu rero n'uyu nguyu ari we perezida w'inteko nshinga amategeko Christophe Mboso nawe yaje arabishimangira noneho ni nko gukoma Rutenderi arabivuga ati mu 1800 hano hantu Gisenyi yose yari ya Congo noneho u Rwanda rukarutinyuka rukavuga ko Congo yabatwariye ibice kandi ari twebwe twakabaye tubishyuza igice cyacu batwaye cya Gisenyi ibi rero nabyo byabaye rwose nk'agatogo n'ibitoki agatogo k'ibitoki buri umwe aravuga ibye n'uwundi akavuga ibye ndetse ikintu gitangaje
ubwo muyaya we yafataga ijambo arimo kuvuga ntabwo yigeze akomoza ku bya Gisenyi ahubwo uyu nguyu Christophe Mboso niwe waje noneho akubita yahuranya avuga yuko byanze bikunze Gisenyi ahubwo ikwiye guhagurukirwa iki gice cya Gisenyi kikagaruka ku gihugu cya Congo aya magambo ye atakiriwe n'abantu benshi ndetse bamwe bakomeje kubyibaza abandi batangira gutekereza kabiri ndetse abandi bibasaba kuba basubira mu mateka kugira ngo barebe neza u Rwanda ahagana muri iyo myaka uyu mugabo avuze yo mu 1800 uko aho rwabaga na Congo aho yaciraga ayo namwe mu magambo yavuzwe n'uyu Perezida w'Inteko Nshinga Amategeko wo muri Congo ngayo nguko reka dukomeze dukurikirane nanone ayandi makuru twebwe turahari gatanu kuri gatanu nuve kuri paparazzi ndahari kugira ngo dukomeze tukugezeho amakuru atari hivumbi tubakurira mu nda y'isi tukavuga dutabatarama batarama dukwiye kubagezaho amakuru uwiteka akomeza guhezagire yewe ndahari gatanu kuri gatanu niba uri kujya Gisenyi uvuye I Kigali ndetse ukaba uri buce muri Musanze ntuce muri gare ngo harenge udaciye ahanga muri alimentation la victoire hanyure ugura ikintu noneho ubundi ukimanukane irubavu ntawe uri kuzamuka uva irubavu cyangwa igoma werekera mu ntara zitandukanye ari kugaca muri gare ya Musanze reba alimentation yitwa la victoire noneho ugure ikintu ubundi uhite wikomereza reka tusubire mu kanya ndahari gatanu kuri gatanu nkomeza nkugezaho icyitwa amakuru gero ni gero karumba karumba then from there et à partir de là we have seen full withdrawal of M23 from the area of Kiroirwe. Nous avons constaté un retrait complet de M23 dans la zone de Kiroirwe et de Mwesi et aussi Mwesi. Then further et plus loin, they have withdrawn from the area of Kichanga. Ils se sont retirés de la zone de Kichanga. It is important to say here. Il est important de le dire ici. That this has been verified and confirmed. Que ceci a été vérifié et confirmé. By ad hoc mechanism led by Lieutenant General Ntasoni João from Angola, handling the ad hoc mechanism. Par le mécanisme de vérification dirigé par le président angolais. Expanded, expanded joint verification mechanism. Comme faisant partie du mécanisme de vérification conjoint. And EAC monitoring and verification.